Uracyamushobora? Amange agenda avuga ngo ndanunira namba nawe. Uranunira. Agenda avuga ngo ntacyo Nataniye ngishoboye. n'uwanjye. Agenda avuga ngo ntacyo ngishoboye, ngo ndashaje. Ngo akazi kose ngo ndagakora, ngo nkaza nkihwanyagura ntako nagira, ariko ngo ngenda ngo nta kintu maze. Ako kanya mu isegonda rimwe ajya kureba Amateo ngo niwe ubishoboye byose. Ariko Ahubwo bamatayo ubundi uri kunyumva? baragafashe. Nkorera subscribe cyangwa se ka s'abonner. Madamu wanjye sha, madamu wanjye, njyewe ngiye kuzamutana isangiye mukecuru neza, nashobora namununira agahita avuga ati Mukecuru wawe rero buriya kiriya gihe wigize Yarankundaga mu kazi kose ngenda ndagakoraga ngiye nka muzehe. Umva rero muzehe Kamere. Ndakumva 100%. Reka ngusezereho dore muzehe Kamere. Ndakumva 100%. Reka ngusezereho dore iminsi ndabona amasaha ahuje imyambi. Ndakumva. Reka ngusezereho se, reka Oya. ngusezereho. Itonde, itonde kugenda, banza nkubwire rero. Ufite icyo kumbwira? Ubu muri ino minsi nsigaye mbona nyine umukobwa wanjye asigaye ateretana n'umuhungu wawe bya data. Reka tazime neza izo nkuru. Noneho ntabwo ugiye ubizi. Kuzanza. Umva se, ntabwo ubizi, ntuzi noneho iyo bari kunoza urukundo, yewe we. Ubu hari Iyo bari kunoza urukundo. Njye ngize ikibazo, ubu hari Mba mari ndebe. Uzanira umukobwa inda ye baba we. Rero reka manze Wenda nkubwire. kuzuye utazanira umukobwa inda wenda kuza. Wese ko wateye Mutesi inda, ni wari uzi ko afite imyaka 13? Mutezi twanogeze urukundo twari twebwe. Wari ufite imyaka 80 utera inda Mutesi w'imyaka 13. Mutesi? Eh, buriya ko ari uko atigaga ngo Njyewe leta mbwiza ikwirukankeho. ukuri. Ubundi buriya wari kubikizwa n'iki? Kandi ntabwo byarangiriyeho, n'ubundi leta izakwirukaho. Ntabwo umva nubwo ushaje. Mutezi njyewe naramujyanye ndamutunga, njyewe mushyira mu mago, n'ubu turacyari. Ngaho reka rero, reka abana bacu binogereze urukundo iyo bari kunoza urukundo. Ikibazo njye, ikibazo we nuko ubu hariyo bari kunoza urukundo, njyewe reka nicyo kibazo nka muzeyi.